mupfe mu masaha 48 ntari buyarenze nta kintu bankoreraga barambwira ngo nta kindi ni ugutegereza urupfu njya kwivuriza i Nairobi ngeze i Nairobi abaganga bambwira ko nta kindi bankorera ari ugutegereza ngasubira iwacu mu Rwanda nkajya gupfa Aleluya muri iryo joro bamaze kubibwira gutyo haza umuganga arabambwira ko mubaye napfa pfe nzaba nagerageje arambaga amen amen muri iryo joro imana irangenderera yego iraza mbona manura manura we manura manura we data we amina we manura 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 we manura manura we manura manura we nukuri we manura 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 we Emilia Sofia, adoro Emilia Sofia. Manura Casaona. Manura, Manura, Manura. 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 Emilia Sofia, Tofele Emilia Sofia. Manura Casaona. Manura, Manura. Amina we. Amina we. Amina we. Manura. Manura we, manura, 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 Yesu. Ni
izindwara zose. Nirindizindwara zose. Amaraso yawe yavuye ku musaraba. Amaraso yawe yavuye ku musaraba. Niyakizindwara zose. Niyakizindwara zose. Umubiri wanjye. Umubiri wanjye. N'urusengero. N'urusengero. Umwuka wera. Umwuka wera. Hindura imitekerereze. Hindura imitekerereze. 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 Imbwira ko ntariho. Imbwira ko ntariho. Imbwira ko umubiri wanjye wangiritse. Imbwira ko umubiri wanjye wangiritse. Sinzapfa. Sinzapfa. Nzaramba. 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 Kugira ngo mvuge. Kugira ngo mvuge. Itangaza ryawe. Itangaza ryawe. Satani. Satani. Nagutangarije. Nagutangarije. Nakiriye amaraso. Nakiriye amaraso. Akuraho indwara zose. Akuraho indwara zose. Ubuzima mu izina rya Yesu. Ubuzima mu izina rya Yesu. Ubuzima mu izina rya Yesu. Ndimuzima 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 Amina weza muhimbaza Baza Nami waje Kurizo oh, Akora Hallelujah hey, Hallelujah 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 Nimunyitire haleluya. Uko twoze iterakagira icicaro. Haleluya! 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 Amen! Amen! Ako narinumvishije Imana. Nimunyitire kandi haleluya. Baraka se Imana. Narinumvishije kandi Dutari zindi nkazigaye ni munyita be haleluya. Haleluya. Kwara zitaye hano hepfi cyangwa gikamembe. Kwara tutaramanye n'umushumba Pasteur Muyoboke. Na Pasteur Foste nakavuye nabakunda nabandi nkabangahe bwanyita bye haleluya. Haleluya. Turazitera umudamu yari yavuye ibuvira kavinjira. Yabyaye umwana yama yama mu mutwe nyine birahinduka. Kibiza bihinduka se? Ashaka kwica wa mwana yagize gute? Kimuze ko bazibaze bazabyara akagira imbabazi. Iwe yamashaka kwica wa mwana. Baramuzana ngo dusenge. Tibyafata cyane. Tukaza dusenga nyine tibikunde cyane. Tibikunde. Pastor Foster aramwe mureke dutereza haleluya nyinshi. Tuzitere ntitwabaze. Twaba tuguma turazitera turuguma turazitera. Tuguma turazitera turuguma turazitera. Twarikije gutse mudamu yavuga ngo se mwana waje ari hehe we. Mbese umwana ari hehe we. Hayi ni munyita be haleluya. Haleluya. None twaziteye uwo mudamu na mabora kwaza. Ingena ya tusi ya dusabye umwana ni. Haleluya! Haleluya! Ni munyita be haleluya. Amen. Amen. Eh! Eh! Nsaye kuza hano hanzu. Yego. Sindi ngana kuza hano hanzu. Ni munyita be haleluya. Haleluya. Muzi ko hari umuntu azaje mu gitaramo. Kaza umva kuba kubita ngigikuta. Tishigireyo. Ako abantu basa abantu haraye imyesi 6. Igikonzo jo hagira. Ni bene ko nyine. Ni bene ko buko. Imana ihemba. Tuvuge rimwe ngo manura manura manura. Ni turangiza dusubiza ubushumba umwanya. Kuba ngo baye mu mwanya wo gusenga. Ari kuba kubohoka. Uwe nguye vyinu yabuke ndaca bitwaye. Ntabwo ari gutakaza ubufura. Buramwe mu ufura mu izina rya Yesu. Ay manura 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 we manura manura ay manura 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 manuri baraga amina we manura manura we manura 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 we manura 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 data we baraga sawe amina we
manura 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 we manura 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 we manura manura we nukuri we manura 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 we manura manura bimini ya sofere anadolu bimini ya sofa manura gasa we manura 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 Bimini ya safari ya tofele meni ya tata Manura manura we Amina we Amina we Amina we Mana we Manura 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 we Manura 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 Mufuge ngo amen. Haleluya. Kimwe gusanga usaba n'ukwize. Odemeni ya fosa. Asifiwe. Haleluya. Apewe sifa mwenyezi Mungu. Urya kwizera. Twese dushobora kwizera ibintu bikapa. Mufuge ngo amen. Amen. Numwe ashobora kwizera ibintu bikapa. Mufuge ngo amen. Amen. Asifiwe asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwigeze kwizera umuntu umwe bamwe barasoka mu cyumba batuzanira umuntu wabayikirage kandi yarasanzwe avuga imbaraga nyine z'abapfumu n'abarozi zimuzirakanwa nti yabakivuga baramutuzanira ngo bamugeze mu cyumba pita mbwira abantu bari kumwe natwe mu cyumba ndababwira ngo umuntu uziko atizera yuko uno mukobwa ari buvuge asoke Nanje ndababwira ngo uri busigare turafunga imfunguzo tuzinyuza inyuma y'urugi bazozi tuzanire twabahamagaye ngo yavuze Amen Amen Uwumva rero atari bukingiranwe mu asoke bamwe barasose da Turangije dusigara turi abantu nk'abatatu niba atari Kandi bijya navuze ndabikora. Ndafunga ngo ndangize njugunya urufunguzo ndunyuza munsi y'urugi. Mbwira nyirizo namwira ngo urufunguzo urujyane tuzosokamo hano. Uyu mukobwa ari mavuga. Amen. Muvuge ngo amen. Ngo turangize. Haleluya. Dusenga mu marenga. Asifiwe asifiwe. Haleluya. Atukuza tukuza. Haleluya haleluya. Tukala tugira uki. Haleluya. Haleluya. Dukoresha aya marega za. Muyande magambo vuga tutaguma muri Yesu. Mufuke ngo amina we. Haleluya, haleluya. Ngo turangize izi yarere zigize imisi zikora ibintu. Yego. Mufuke ngo amina. Amen. Twama tuvugana ngo dutereza hariya gusa zidafite umubare. Kugeza igihe nabayitera. Turazitera. Kandi ziri ku murongo. Yego. Twari bane tugatera 40 gatambuka. Tugatera indi 40 gatambuka. Tugatera indi 40 gatambuka. Asifiwe asifiwe. Haleluya. Asifiwe asifiwe. Haleluya. Asifiwe asifiwe. Haleluya. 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 Ngo tujye kugeza nyine nka nyinshi. Zazirenga ijana. Twumva na warayiteye. Mufuke nk'amina we. Amina. Asifiwe asifiwe. Haleluya haleluya. Duhamagara nyine izo ngo garu rufunguzo. Wino dukingurire. Tabana. Ibintu byaciyemo.
iryo joro. Haleluya. Titwirije umunsi twaraye mu iryo joro waje kugaza masa aravuga. Bamagara nyinzi z'anufunguzo. Kandi namubwiye ngo urujyane. Turugarura taravuga. Muvuge ngo amen. Amen. Ugomba kugira kwizera. Ha! Asifiwe! Hallelujah! Izindi mbaraga zose zikamenya ko wizeye. Satani akabimenya ko wizeye. Abadayimoni bakamenya ko wizeye. N'Imana yo mwijuru ikabimenya ko wizeye. Ngizi mbaraga zazikora ibintu. Amen. Amen. Ubwire Imana ikwiyereke. Tugiye gusenga nk'iminota kandi mube nk'abasenganye. Musenge. Yego. Hazabige dutangira gusenga bamwe bakaririmba. Ibyo nje simbikunda. Kitwaririmbye bihagije. Tugiye gusenga. Usenge. Usenge ubuzima bwawe uzabona Imana. Muvuge ngo amen. Amen. Kandi ibyo birimo birimo ibyifuzo bibiri. Kimwe izokwiyereka ukiri muri ubuzima. Ikindi uzogereyo. Tekereza kurarira ijoro ukarirarira ubusa. Twumva ko biremereye. Tugiye gusenga. Nk'iminota nka 20 twadusenga. Abashaka bafukame abagendagenda mugendagende dusenga iminota 20 nimwumva komye mu mashi musenge mugaruke twasenga ibyifuzo bitatu. Mbone gutanga umwanya. Mana yacu we ukwiriye icyubahiro nyagoro. Mana y'imbaraga zacu. Mana y'ububasha bwacu. Mana y'ubushobozi bwacu. Mana ikora mu buryo bukomeye. Mana ikora mu buryo butangaje. Utwiyereke Mwami Yesu. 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 Haleluya, haleluya. Utwiyereke Mwami Yesu. Utwiyereke Mwami Yesu. Oh, Mary la Gloria d'Abida. Mary la Saile Garia d'Abida. L'idre de Salagro e no Mary. Zormela le Elarie. O da Maia. Zango e no Mary e la Bra. Tu yere che la mia suè. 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 Igaragaze! Umunsi menyeye. Yerekane mwami. Yerekane mwami. Ariko ujurikane kwamba wewe ni Mungu. Yerekane mwami. Ariko ujurikane kwamba wewe ni Mungu. Yesu we. Ariko ujurikane kwamba wewe ni Mungu. Yesu. Ariko ujurikane kwamba wewe ni Mungu. Yesu we. Ariko ujurikane kwamba wewe ni Mungu. Yesu we. Yesu we. Ariko ujurikane kwamba wewe ni Mungu. Yesu we. Yesu we. Melilo ad merio lo bila siliga enzimini esamble de sala farge riala dorido la to pepin pepin ya la bro utwiyereke Yesu we. Utwiyereke Yesu we. Utwiyereke Yesu we. Utwiyereke Yesu we. Mirimo yawe Mana gose irahebuje. Idukora zose Mwami zose birahebuje. Nicyo nicyo kidutera Mana tuvuge nicyo kidutera Mana guhora tukuririmba tuvuge nicyo kidutera Mana ayee.
dutaramana dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'abami ba mbere ariyo topic baduhaye igice cya 18 umurongo wa 36 mfite bibiri ijambo ry'Imana Bami ba mbere 18 umurongo wa 36 isaha y'igitambo cya nimugoroba bigeze Eliya yegera urutambiro arasenga ati Uhoraho Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo uyu munsi iyerekane ko uri Imana nyakuri y'aba Isiraheli kandi ko nanjye ndi umugaragu wawe ibi byose karambikoze mbitegetswe nawe Uhoraho subiza kugira ngo abantu bamenye ko ari wewe Uhoraho Imana kandi ko uzatuma bakugarukira Uhoraho aherako amanura umuriro ukongora igitambo n'inkwi n'amabuye n'umukungugu na y'amazi yo mu mwobo urayakamye umurongo wa 39 Abayisraheli bose babonye ibibaye bikubita hasi baravuga bati Uhoraho niwe mana y'ukuri Amen. Nuko agereje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati Uwiteka Mana ya Ibrahimu na Isaka na Isiraheli uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Isiraheli kandi ko ndi umugaragu wawe nkaba nkoze ibyo byose kubwo ijambo ryawe nyumvira Uwiteka nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyotwa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu ukamya amazi yari mu ruhavu yose maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye baravuga bati Uwiteka niwe Mana Uwiteka niwe Mana Amen Amen Zaburi ya 77 umurongo wa 12 mu zindi bibiliya no umurongo wa 11 Zaburi ya 77 umurongo wa 12 zindi bibiliya no wa 11 Uhoraho nzajya nzirikana ibyo wakoze koko nzajya nzirikana ibitangaza wakoze kera nzahora nibuka ibyo wakoze byose ibigwi byawe nzabihoza ku mutima Amen Nzibutsa abantu ibikomeye Uwiteka yakoze kuko nzibuka ibitangaza byawe bya kera kandi nzibwira ibyo wakoze byose Mana imigenzereze yawe ntigira makemwa nta yindi mana ihwanye nawe ni wowe mana ikora ibitangaza wagaragarije amahanga ububasha bwawe Amen imirongo ikurikiyeho wa 14 wa 15 Mana inzira yawe irahera ninde mana ikomeye ihwanye n'Imana rurema ni wowe mana ikora ibitangaza wamenyekanishije imbaraga zawe mu mahanga Amen Haleluya Amen Uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana Amen Uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana Imana yagiye yigaragaza mu buryo butandukanye kandi yagiye yereka abantu batandukanye Imana mu kwigaragaza kwayo inyura mu bantu ikigaragariza abandi bantu Mose niwe wigeze gusenga abwira Imana ngo ndashaka kukubona nabwo ayibona itambutse Imana iramubwira ngo ntushobora kumbona wambaye umubiri ngubeho ariko kubera icyizere nkugirira
reka reka nkwereke byibuza mwirugo imana iramubwira kugenda uhagarare hagati y'ibitare nange ndacaho uze kumbona mwirugo imana ngo itambutse ayibona mwirugo agarutse mwiteraniro rya Isiraheli ngo agarukane umuco mwinshi abantu ngo baramubwira ngo genda uje mwihema ubwire imana igabanye umuco uri mu maso hawe tubone ukunda utukure Amen. Amen. Imana rero ntabwo uzayibona igenda n'amaguru, ntabwo uzahura nayo iri mu modoka, ntabwo uzahura nayo mu muhanda, Imana igaragarira mu bantu bayo. Ishobora no kunyura mu udatekereza yonyine ikigaragaza. Inyura ishatse, igakora izishatse, igaca ishatse. Amen. Asifiwe. Amen. Subiye gato mu mateka. Kugira ngo ze kugera hano kuri Eliya Isiraheli ikomoka muri Aburahamu Aburahamu wabyaye Isaka Isaka byara Yakobo na Esau ariko Esau aritambika Yakobo byara abana 12 baragenda bigera kuri Yosefu aragenda ajya mu Egiputa baragaruka bamusanga yari abantu 70 Baba muri Egiputa bakoreshwa iby'uburetwa Mose araza abakurayo muvuge ngo amen niwe muntu wa mbere Imana yagaragaje ibintu bikomeye uzabisome mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya nyuma Imana yaravuze ngo nta wundi muhanuzi wigeze ubaho nka Mose ngo nta n'undi muntu Imana yigeze ikoresha ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye nka Mose ngo nta n'undi muntu wigeze avugana n'Imana nka Mose muvuge ngo amen hari umunsi Aroni na Miriam ngo bashatse kumuvugaho kwari batariko kwari twe bakuru Mose akarari n'ikirage ntaza avuga neza ni gute Imana iziguma kuvugana na Mose wenyine twebwe ntituvugishe kandi bongorera nyiri ya mwihema Imana ngo yamihamagara Mose ngiramubwira ngo ahamagara Aroni na Miriam muze mu ihema ry'ibonaniro hari icyo ngiye kubabwira Mose agira ngo none ni ikindi kintu nyine cyiza Imana iramubwira ngo ngiye kwica Aroni na Miriam Mose ati ugiye kubica ndabica ntibavane mu ihema bagize gute wa mana bakuvuze kandi bari bafite akantu bahagazeho baravuga ati ariko n'ubundi iramuvugisha ari afite n'umugore w'umunyamahanga ni gute yazanye umunyamahanga akazi yarangiza imana ikamuvugisha twe ntituvugishe dufite abanyayisiraheli buzuye amen imana nije kubica Mose Mose yagiraga imbabazi muvuge ngo amen ngo mu bantu bagwaga neza nta wundi wageze ugwa neza nka Mose Mose ngo yikubita imbere y'Imana arayibwira ngo mana we reka kwica abana b'abavandimwe ibyo bavuze ntibazi icyo bavuze ntibazi uburyo tubana nawe ntibazi uburyo tuza tugendana nawe muvuge ngo amen Imana irababwira ngo mwebwe Aroni na Miriam zajya mvugana namwe musinziriye muryamye mushizweyo mbaterere mu izozi ariko umugaragu wanje Mose haleluya ngo zajya mvugana nawe nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye ngo kandi sinzajya mvugana nawe mu marenga nzajya mubwira ijambo risobanuke asifiwe Imana iramubwira ngo kubera ko Miriam ari we nyiri abayazana arava hano yabaye ibibembe gusa umujyana inyuma y'umurwa amare y'iminsi mu mutegereze kugeza igihe azokirira abone kugaruka amen imana ikoresha Mose ibitangaza bikomeye uhereye kwa farao bageze mu mutayu harundi munsi abiramu na datani bavuze atariko tuzoguma tuyobogwe na Mose gusa twebwe ntitwoyobora muvuge ngo amen muzamutinya umuntu imana yavuze ijambo musigaho amavuta abakomeye nubwo yabashashe uzi umutinya ariho izindi mbaraga zidahuye n'izo ufite muvuge ngo amen Mose ngo abwira imana ngo se abantu bazakomeza kwitotomba bavuga ngo ni gute nukora ikintu gisanzwe
nzaba ntarahamagawe nawe ariko ngo nukora ikintu kidasanzwe nabasigaye bazamenya amakuru amen abwira datani na biramu arabwira na kora nyamuneka nimureke ibyo bintu baranga arababwira ngo uri kumwe na kora na datani na biramu nimujye ku ruhande abari kumwe nanjye mose na aroni namwe nimuze ku ruhande ngo arangize abwira imana ngo mana kugira ngo abantu bamenye ko wampamagaye asamura ubutaka ngo yari muzi ko ubutaka bugira akanwa uko bwo kwasama twese twama tugenda ikintu cyantangaje ngo ubutaka burasama buraramira n'inka zabo n'ihene zabo n'amahema yabo ubutaka burasaba burabumba ubwatsi buramera inka zindi zirarisha asifiwe imana igenda yiyereka mose kugeza mose agiye yiyereka yosuwa kugeza yosuwa agiye yiyereka abacamanza ariko kera bagiye mu manyanga abacamanza ngo bageze abagwa none bakabyuka ejo bakagwa bakabyuka ejo bakagwa bakabyuka usomye igitabo cy'abacamanza baguye inshuro zirindwi babyuka inshuro zirindwi basindwa inshuro zirindwi basinda inshuro zirindwi imana iragoragoza igeza mu bahanuzi igera kuri Samweli igeze ku bami ikoresha abami batatu Sawuli nawe kera bagenza nabi Dawudi arakomeza Salomo arakomeza bigeze kuri Salomo Israheli icikamo igice cy'amajyaruguru kiyoborwa n'abantu Yerusalemu n'abandi bake basigara i Yerusalemu abami bose 20 bagiye mu gihugu cy'amajyaruguru ya Israheli bose bakora ibyangwa n'Uwiteka usibye umwami umwe gusa yeho niwe ngo wakoze ibishimwa n'Imana abandi bose 19 bakora amanyanga n'abarya basigaye i Buyuda muri Yerusalemu nabo ngo bagenda bakora bamwe bakeya abami 8 nibo bakoze ibishimwa ariko 3 muri bo ngo nibo bakoze neza ibimeze nk'ibyo Dawudi yakoze muvuge ngo amen Eliya rero yari mu majyaruguru arimo areba uburyo abami barimo bakora amanyanga icyo gihe Imana yahagararirwaga n'umwami cyangwa umutambyi abatambyi bari bagenze nabi abami bagenze nabi hanyuma umwami amaze kunanirwa n'umutambyi araniwe Eliya arahaguruka muvuge ngo amen amateka azavuga ko yagiye gusenga ariko ntazagaragaza iminsi yamaze ariko abenshi bavuga ko yamaze iminsi 40 arimo asenga abwira imana ngo ariko mana ni gute wakongera kugaruka muri Israheli Israheli ko yagutaye isenga Bali na Ashera ni gute wogaruka muri Israheli muvuge ngo amina aya mateka azavuga ngo imana iramubwira ngo buriya Israheli cyatumye bamvaho ni umurengwe barahaze n'impishi Eliya aravuga ati ubwo ari impishi duteza amapfa kugira ngo abantu bakugarukire muvuge ngo amen Imana imaze kubimubwira araza abwira aha baramubwira ngo imvura ntizongera kugwa kugeza igihe nzobitegekera kubera ko yari afitanye ibanga n'Imana muvuge ngo amen kandi Imana izigaragara yiyeretse mu bantu iyo aza kumubwira ngo Imana yavuze ngo imvura ntizagwa ahabu ntiyari kubyumva n'ubundi ntiyanabyumvise ariko aramubwira ngo imvura irahagaze kuva uyu munsi kugeza umunsi nzobitegekera Eliya aragenda ku kagezi ka Kidron aragenda bakumupfakazi arongera aragaruka imyaka 3 ishize ngo yiyereka Obadiya ngo aramubwira ngo genda ubwire shobuja tuje kubonana Obadiya aramubwira turashaka kunshisha umutwe wewe uzi ugenda tukakubura muvuge ngo amen nasomye amateka aravuga ngo Ahabu yatumye abasirikare mu midugudu yose ya Israheli ngo bagende bashaka Eli baramushaka baramubura none kurambwira ngo nje kubwira umwami nitumara tukubure uzamunshishije umutwe ngo se ntuzi ko amakuru nkubwira utari uzi niba utanayazi cyangwa niba waranayumvise ntuzi ko nahisha abahanuzi ijana gafata 50 nkabashyira mu buvumo bumwe
abandi 50 nkabashira mu bundi yezebe yarari mabica nkazambagemburira kumanywa na nijo none ugiye kunshisha umutwe ere yaramubwira ngo genda kurahi uwiteka imana ndabona na shobuje uyu munsi asifiwe amina bamaze kubonana ere yaramubwira ngo ndashaka ko twerekana imana niba ari bayari dusenge bayari niba ari uwiteka ariwe dusenga hamagara ingabo zawe za bari na shera bari 850 ubazane tuzamuka umusozi Karumeli tuje kureba imana iri buzane umuriro iyo niyo mana dusenga arangije arababwira ngo kubera ko mwe muri benshi nimutangire baratangira mu gitondo barahamagara bari na shera bari na shera bari na shera bari na shera ngo bageza kumanywa ihanga Eliya arababwira ngo nimwikaragure imana yanyu ishobora kuba yasinziriye cyangwa yazindutse cyangwa hari ahantu yaganye nimwikaragure hanyuma izi ikora igitangaza muvuge ngo amina bari kebagura baragerageza ngo bageze igihe cyo gutamba igitambo cyane mugoroba niho twasomye ngo bageje igihe cyo gutamba igitambo cyane mugoroba Eliya abwira abanyisiraheli ngo nimunyegere akora ibintu bine ikindi cya mbere ngo asane igicaniro cyari cyarasenyutse niba ushaka ko imana ikwigaragariza muvuge ngo amenye ube ku gicani niba ushaka ko imana ikwigaragariza muvuge ngo amenye ureme igicaniro icya kabiri mbango wa Israel iwe ahuza imiryango yose icyo gihe Israel yari yaracitsemo agaragaza acte prophétique yo guhuza Israheli yose muvuge ngo amina icya gatatu ngo aca uruhavu harya ukinyarwanda cyumvikana ni uruhavu urumvikana umuferege arangije abwira abantu ngo nimuzane ibibindi bine musukemo amazi ubusobanuro buza buvuga ngo aho ngaho ngo yari atangiye gukora ibintu byo mu mwuka bidasobanutse kandi bisobanutse imbere y'Imana muvuge ngo amen kuko gufata abantu bane bakamena amazi inshuro zitatu muvuge ngo amen ngo yarimo amanura ubwiza bw'Imana intebe y'Imana yarimo ayimanura muvuge ngo amina Imana ikorera mu bumana bwayo Imana ikorera muri Yesu Kristo Imana ikorera mu mbaraga z'umwuka wera amanura ubwiza bw'Imana muvuge ngo amina kandi arababwira ngo bashiremo inshuro zitatu byaba ibindi biba 12 ngo bakoze ibintu bibiri bikomeye muvuge ngo amina amabuye ahagarariye ubwoko bwa Isiraheli 12 byaba ibindi 12 biba 24 ngo aba amanu intebe y'Imana izengurutswe n'ibizima 24 bihora bivuga ngo urera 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 muvuge ngo amina ahari intebe y'Imana rero nta kidashoboka asifiwe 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 atukuzwe haleluya ala saile gari ya dabride Empeni el ambro de salas. So ela katileria da bride. Ngwarangize muvuge ngo amin. Asubira mu mateka. Haleluya. Aravuga ngo mana ya Abraham. Yego. Mana ya Isaac. Haleluya. Mana ya Israel. Imenyekane. Kari wa mana. Haleluya. Muvuge ngo amin. Ngo yaravuze ngo mana ya Abraham. Ngo ni Imana izihagarara ku isezerano ryayo ikarisohoza asifiwe asifiwe mana ya Isaka ngo ni Imana izirahira isezerano ryayo ikarahira ikarahira ikavuga ngo zarisohoza muvuge ngo amina mana ya Yakobo ni Imana izitanga umugisha kandi umugisha ukakugera Imana ngo iramanuka mwasomye mwabyumvise umuriro ngo uramanuka aho ndabona umuriro utwika amabuye wabyumvise mujye musoma bibiliya neza asifiwe amen bibiliya yavuze ngo umuriro uramanuka
utwika amabuye utwika inkwi utwika amazura yakamye utwika n'umukungugu muvuge ngo amen abantu bose bari ku musozi w'i Karumeli ngo babone ibibaye bose ngo barubarara asifiwe asifiwe barubarara baravuga ngo Uwiteka niwe mana y'ukuri yonyine Uwiteka niwe mana y'ukuri yonyine amen kera bakwiringiraga bari mu makoro tugufite nditwifuza undi murengezi tugufite nditwifuza undi murengezi mana wadutaraga mu minsi ya kera nano uzaturengere tugeze kugufa nanone zaturengere tugeze kugufa imisozi itararenga isisi itarahunga uhereye kera kose uruko wahoze uhereye Timerie la bri zango elo menie la bre de salarié twasomye ngo nzibutsa abantu ibitangaza imana yakoze kera nzibuka imirimo wakoze kera kandi ngo ibigwi byawe ngo nzabihoza ku mutima asifiwe amen bantu bakuru mujye mwibutsa abana bato ibitangaza imana yakoze kera na Mose yabitegetse Yosua aramubwira ngo niumara kwambuka Yorodani muzafata amabuye 12 muyashinge ku nkombe hanyuma ngo abana batoya nibazo zabaza ngo se aya mabuye araha kuri inkombe asobanura iki ngo muza mubabwira ngo Isiraheli yose yambutse Yorodani yuzuye imana yishemo kabiri dukura amabuye hagati muri Yorodani niyo yaya dushinze amen imana ni imana isa yigaragaza mu mateka ya kera ni imana isa yigaragaza muri iki gihe turimo ni imana izokomeza no kwigaragaza no mu gihe kizaza asifiwe iyo tuvuza amateka yayo Imana izizi kigaragaza iyo tuvuze ibyo irimo ikora ubwaho nabwo izizi kigaragaza twabivuga ikazakora n'ibindi muvuge ngo amina mwongere amina 96 yari muri Kongo ahantu hitwa Inganje turasenga bene amasengesho yo kuryama Imana iratubwira ngo ntimuryame. Intambara irabaye yanatangiye. Kandi intambara ibaye izokwira Kongo yose. Naha muri mu kiraro izahagera. None muve mu biraro mutahe. Uwo mugabo warimo werekwa ntiyakundaga ikiraro cyane. Amata umusekera rimwe turamubwira ati washatse gutaha taha nta kibazo twebwe turaguma mu kiraro taha amen data yari umunyamasengesho aravuga ati ariko mwabana ngo mwitonde imana irimo ivuga bene aya masengesho tugiye kuryama ko muragira ngo ibintu biroshe warangiza aratubwira ngo mureke tubaze imana iduhe ikimenyetso ese koko iyi ntambara yabaye imana iratubwira ariko imana izivuga muvuge ngo amen
ubwo ntangiye imbaraga zayo zazigaragara mu cyo yavuze asifiwe asifiwe ndavuga icyo yavuze mvuga icyo yakoze muvuge ngo amin mvuge no kudahinduka kwayo kubera kudahinduka kw'Imana niko kuza gutuma ikomeza kwigaragaza asifiwe Imana iratubwira byenda Isaac waramamenye Imana iratubwira ngo intambara abaye mu gatoki remera ngo kandi yarwanywe n'abahungu 12 ngo bagwana n'abasirikare benshi ngo ariko kubera biri mu mugambi w'Imana ngo babatsinze ati none rero muhaguruke mugende muje no kuburira ibindi biraro intambara yabaye ngo turangize tubwira Imana ngo duhe kimenyetso Imana iratubwira ngo mukanya gato ndabohereza umubembe ubwo ni umukongomani ubwoko bumwe bw'abakongomani araza shonje yagiye mu mitego guhiga yagiye gushaka inyamaswa yazibuze arabasaba amata muyamuhe namara kunywa amata bari abantu bazi gukurikirana amakuru arababwira amakuru ariko yababwire nk'aho nabo bayakiriye ari ibihuha kugira ngo mumenye neza ko iyo ntambara yabaye arababwira ngo twumvise amakuru bavuga ko intambara yabaye ahantu hitwa Remera nababwira icyo muhite mugenda turategereje asa n'utinzeho dutangira kunyora neza arati wa musaza no ziramukoze umubembe natazamuze ejo uzotaha mugihe twadutera urwo gwenya twumva umuntu arahamagaye ninjye wasohotse mu kiraro amubaza ntese bimeze bitati nashonje nagiye mu mitego gushaka inyamaswa nahebuye none numva isano ari ku kiraro ndavuga nti reka nze mumpe ku mata ndebe ko nagera mu rugo kuko sinzi ko naba nkigezeho n'inzara afite ndamubwira ngo ndaguha amata uwe ushire n'andi mu kajerekani ushire abana n'umugore amaze kunywa amata andi nyamushire mu kajerekani arasohoka mu kiraro ageze nkariya arongera aragaruka aratubwira ngo ineza mwangiriye mwebwe muri abungere muba mu nka gusa nta makuru muza mumenye hari amakuru twakiriye yuko intambara yabaye none akanama kabaye ahitwa mu rubonja bajye gufunga inzira yo kuri rombwe ahandi nkazazinyura n'abagenzi none inama nabagira nuko mwagenda ijoro ryose bugaca mwambutse batarafunga aho hantu ntawongeye kuvuga turahaguruka tugiye kugenda data yakundaga inka cyane hatuga twamba dusiga inka zose hari dufite inka zirenga 200 inka zingana guca tuzisige ariko uzi ko Imana iziha agaciro habe n'inka aratubwira ati mureka twinginga Imana iduha umwanya tujyane n'inka nukuri turasenga Imana irabyemera Imana iravuga ngo kubera ko mubisabye nabyo ndabyemeye inka muzijyane ariko kubera ko mugiye gushorera inka murasanga bwakeye bageze kuri rombo barabasaba inka imwe muyitange nta kibazo mutagize impaka iyo ngira iba igitambo cy'izindi ibe n'igitambo cyanyu amen inka turazishorera ijoro ryose ngo tugere kuri rwa ruzi dusanga ababembe barahari baratubaza ngo se mugiye cyo gihe ababembe ntibagaze amenye inka zimutse twazaga zamenye zira izigiye guko kugisha babazi gusa ngo muragishije muraragiye turabaga ati tugiye hano hakurya turagaruka ni musigi nk'imwe hano itwemeza ko mugaruka bari bazi ko dukunda inka cyane kuvuga ngo upfe gusigira inka umubembe yabonaga nyine ari ikintu gikomeye inka turayisise wa muntu wahanuye tumushizeho undi agenda abwira ibiraro ariko Imana iratubwira ngo mbahaye amasaha nibigeza saa sita z'amanywa abazaba batarambuka ntibongera kwambutsa inka ariko nabo nzabaha indi okaje yo kwambukira ahandi Imana irakomeye asifiwe asifiwe
tugejeje saa sita abembe barabimenya aravuga atabantu hari umuntu wababuriye none ntazindi nkazongera kwambuka n'abungeri mutangire mu bafunge icyo gihe tanibuka hari ba data wacu babiri bavuze zake yabamenya bahageze saa sita zibaye naho baguye abandi basubira inyuma imana izikora ibitangaza wa muntu saa sita zigera nawe atarambuka umwe wahanuye naho n'imana yabikoze kugira ngo akomeze ahanura bereka indi nzira bari bunyuremo ba bantu bamaze guhura bose barasenga imana irababwira ngo hari undi mubembe ndi bwohereze nawe nabwiye ko intambara igiye kuba kandi namubwiye naho mwihishe niwe uza kubatwara nijoro abacishe mu yindi nzira y'abagenzi aho batafunze azaza yambaye gutya aya magambo n'aya n'aya azayababwira ese iyo mana iracabaho iyo mana irahari dutarame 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 duhoraho dutarame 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 duhoraho dutarame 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 duhoraho umwana imana imuha umugisha kabisa icaraho turataramana nawe mama asifiwe haleluya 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 ala ile kariyo mabrede salafa sango eno menie la brede salata tini etango eno brede salata fanga eko sifiere miniato barategereje ngo bageze saa mbiri z'ijo wa mubembe abageraho nawe arababwira ngo imana yambwiye ngo intambara yabaye kandi naho izahagera ngo ariko imana yambwiye ngo mbaburire ngo kugira ngo naje umuryango wanjye uzarokoke muri iyi ntambara ati none ntimugire ubwoba muze mbajyane ijoro ryose mbacishe indi nzira naho ya indi yo yafunzwe inka zanyu batangiye kuzirya abandi bungeri bapfuye ariko mwebwe imana yambwiye ngo mugize amahirwe asifiwe muzagende muvuga ayo makuru arabajyana ijoro ryose abanyuza ahandi mu nzira zabo z'imitego arabambutsa ku munsi wa gatatu batugeraho hari indirimbo twahimbye n'undi mugabo ngo nibitaho n'umupasiteri muri Zayoni muramuzi akorera Kamembe Rusizi twaririmbye iyo ndirimbo bivuye aho ngaho iwe yaje mu banyuma njyewe nambuka mu ba mbere ariko kubera imana twaboneye ko urugo ruzi rwitwa Rombwe duhimba indirimbo tumaze kubwirana amakuru mana ya Iburahimu mana ya Isaka mana ya Yakobo uri mana nyamana we uri mana nyamana amina haleluya amina amina haleluya amina imana ya Jake kuruzi rwa Rombwe ndaya narakubonye uri mana nyamana we uri mana nyamana amina haleluya oh amina
Amina, hallelujah. Amina. Taburi ryangombe, taburi nyabingi, turi nyaburi rima, uri mana nyamana. Uri mana nyamana. Amina, hallelujah. Oh, oh, amina. Amina, hallelujah. Oh, amina, hallelujah. Oh, amina. Hallelujah! Hey! Asifiwe Yesu! Tugeze aho imirimbo Imana yatubwira ngo nimugende intambara naho izahagera. Kugeza tugeze aho twa minembwe niho twabaye intambara yose ya 1996 iraba Kongo yose iyo ntambara irakwira. None turacariho. Asisi. Mu mugambi wa Imana yari ko nzahagara hano muri Zayo. Yego. Havuga imirimo y'Imana. Zibutsa abantu ibitangaza Imana yakoze. Zibuka ibitangaza cyawe byake. Ibyo wakoze nzabizirikana ku mutima. Asifiwe, asifiwe. Imana icyo yavuze. Izigikurikirana. Dominia Fosalia. Kandi imbaraga zayo zose zishingiye mu cyo yavuze. Amen. Amen. Asifiwe, asifiwe. Atukuzwe, atukuzwe. Amina. Wongere amina. Amasezerano yose nzangendera kugeza ubunyu nayakuye muri ico gihe mpasenga. Mbwira Imana ngo Mana ndashaka kuzakubona, uzaniyereke nkubone. Icyo gihe nta bindi byifuzo twagiraga by'amazu zo kubaka se ibiryo amamodoka yarahabaga se. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwacu bwari ubwo gushaka Imana. Mbwira bagenzi banjye ngo umutima wanjye uzatuza ari uko mbonye Imana. Amen. Ndasenga, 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 ndasenga. Imana ako Imana ni ikinya. Iranyihorera, iraceceka. Ndasenga, iraceceka, ndasenga, iraceceka. Umwaka urashira 1996 irashira yose 1997 ndasiba gusengera icyo cyifuzo. Umunsi umwe mbwira undi muhungu ngo nibize Imana. Mumuhe intebe ebyiri. Shirayo ebyiri. Manura, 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 imbaraga zawe Mana. Manura, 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 imbaraga zawe Mana. Manura, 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 imbaraga zawe Mana. Manura, manura. Manura, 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 umuhungu umwe yabivuze hano, uyu yabivuze
icyo gihe tujya mu ivugabutumwa 97 ngo tugere mu nzira aho twatashe ahantu hamwe abana b'abakobwa baza kutwakira baririmba karirimba kava ngo wabara ruhiki urya munsi utabonye Yesu bitanumva ni nk'icumu banteye mu mugongo icyo gihe imbaraga zo gusenga zari zaragabanutse naravuga ntuyu ni njyewe babwiye mbwira uwo muhungu bizimana ndamubwira ngo njyewe uje mu gitondo nzotaha nzasubirayo iri sivuga butumwa ndimo ukuno kuruhira ubusa ntaramenya neza ko ntazaruhira ubusa sinzongera kujya mu ivuga butumwa harangwe ataze ubaye gute twe tumaze icumweru cyose tugenda mu ivuga butumwa ubwo bwoba bwagutashe bwagenze gute ndamwandise duharaye mu bishwa abakobwa baririmbye baririmbye ngo se waba araruhiye iki urya munsi utabonye Yesu ico gihe twari turi kumwe n'ababyeyi tubahekera abana twikorera za bateri na sora na sente umuruho ari wose ndamubwira ngo uyu ni umuruho uyu ni umuruho w'ubusa njyewe ejo nzataha none arambwira ati none urumva urataha ubigenze ute ndataha njye mu butayu nzava yari uko Imana imbwiye ijambo muvuge ngo amen arangije arambwira ati reka noneho wihangane dusoza ivuga butumwa tuzajyana uremeye tuzajyana sawa ivuga butumwa turishoje tugiye mu masengesho munsi wa mbere Imana iraceceka kandi icyo gihe nta mazi nta kintu turi iyo mu misozi iyo ngiyo Desire mpavuze yohamenye kuri icyo gihe twari mu bikuba turasenze umunsi wa mbere iracecetse umunsi wa kabiri iracecetse umunsi wa gatatu tumaze neza guhoroka Imana ivuga ijambo muvuge ngo amen sinziriye mbona umuntu araje azana ibitabo bitatu abirambika imbere yanjye igitabo kimwe cyari umweru ikindi gitabo ari umukara ikindi gitabo kimeze nka oro ubwo ni umuhondo izahabu arangije arabinsobanurira arambwira ngo iki gitabo cy'umweru ngo nicyo gitabo cyanditswe nk'amazina y'abazajya mu ijuru ngo iki gitabo cy'umukara ngo nicyo gitabo cyanditswe nk'abazarimbuka ngo naho iki gitabo gisa n'izahabu ngo nicyo gitabo cyanditswe nk'imirimo ngo arangize arambura cya kindi cy'umweru arambura nka page zingahe arambwira ngo amazina yanditswe hano ngo yanditswe mu rurimi rwo mu ijuru ngo udashobora gusoma ngo ari ku ipaje ngo niyo muriho ngo ari ku muntu muvuge ngo amen ngo niwe uza ukomeza kubana n'Imana kugira ngo atava muri iki gitabo ngo kuko umuntu wenyine niwe uza ucikuramo ngo kuko n'ubuntu bw'Imana buza bukigushiramo mugenzi wanjye basigaye yicaye ngo yumva ko ijwi rimubwira ngo Jacques nabyuka umubaze inzozi ya Rose ngo zirimo igisubizo cyanyu muhite mutaha mbyutse arambaza ngo se wa Rose gute ntabandase na Rose gute wigeze wumva ndota arambwira ati narimo soma bibiliya numva ko ijwi rimbwira ngo warose ngo kandi inzozi warose ngo nizo zirimo igisubizo cyacu ngo kandi uzimbwire duhite dutaha ndabwira nti watinya amasengesho nzara yakuriye ati nyamara vuga inzozi warose byibutse se wumvise nzivugaho ati nta n'ijwi wavuze ariko ni ku ijwi ryambwiye ndazimurotorera ariko muri ya masengesho dushiraho umuhigo nubona usenze Imana ushizeho umuhigo uzawuhigure amen tubwire Imana ngo nudusubize
tuzafata icyumweru cyose turi mu masengesho yo kwiriza tutarya tutanywa tuje gushima naho imana yaryumvise none amaze kumubwira inzozi turishima harya turanezerwa turangije turataha cyumweru cya mbere cyumweru cya kabiri ukwezi kurashize ukundi gukubisemo ariko imana irakomeye muvuge ngo amen ese turacyari kumwe dutarame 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 uhoraho dutarame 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 uhoraho dutarame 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 uhoraho dutarame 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 uhoraho dutarame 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 uhoraho dutarame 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 uhoraho haleluya umunsi umwe ayo mezi abirashize ndi mu murima mu rwirambo wura hasi ntangiye gutema umuntu arampamagara arambwira ngo Jacques Jacques ku izina rya Jacques nagizwe kera ngo si kintu mwavuganye na Bizimana muri mu butayu ngo mwaragikoze apanijwe igongorera arahamagara kujya abungeri bageze bahamagara undi uri kwa kujya y'umusozi noneho mpita numva ngize ubwoba mu bitekerezo ndavuga ngo ubu ngiye gusara umuntu mpamagaye ntarimo mubona nagerageje no kurira ku giti cyari gihari ndareba sinamubona hakaba hari undi mugabo data wacu yari aragiye hakurya mpitamvandereka niruke nje kumugeraho amfate hirya rose ndaza kumugeraho nasaze amfata njyane mu rugo kurya ntekereje kwiruka ahita ambwira ngo se kugiye kwiruka ngo uzaho mpagaze ndamubwira nti none urashaka ko dukora iki arambwira ngo bitarenze uyu munsi ugende ubwire Bizimana mujye muri ya masengesho mu mari cumweru cyose icyo mwahize mu gihugu ndangije ndamubwira nti ugira akantu ukorera Bizimana kugira ngo anemerere asifiwe amen ikandi ari wubimbwira urumva sinongeye guhinga nari mfite ubwoba wa mutima wambwiye ngo ndasara wari utarashira abantu bwo atamfashe reka ngende gahoro niba duhuranye nuko nitudahura ntahe mu rugo ndatangeze mu rugo ku mugoroba twari dufite repetition ya korari turi muri repetition nyandikira kandi aka agapapuro arambwira ngo niturangiza repetition usigare ndagushaka ndavuga nti yahuye n'ikintu ngo arangize dusigaye arambwira ngo uyu mugoroba tugomba kujya muri ya masengesho uvuge ngo amen kubera ko ati nari ahantu
mbona umuntu hagaze mu kirere arambwira ngo ndaguterura ngo ukubite hasi nkuvundagure kubera ko ico mwavuganye na Jacques muri mu butayu ntimwagikose mbitanzamura amaboko ndamubwira ngo mbabarire ndajya kumushaka natemera njyewe ndagenda none rero niba wemera tugende nutemera njyewe ndagenda ndamubwira ngo yakuje havuye iyo narindi yenda witegure uze tujye mu masengesho amen tujye kugenda mbwira mama ndamubwira ngo nyuma y'iminsi ne uzatuzanira amazi tukazana amata ninjye bucura mwacu ubundi uzazana amazi turagenda iminsi nishize mubyeyi nyine urumva impuhwe n'imbabazi azana amazi azana n'amata ndamubwira ngo amata uyasubizeyo turanywa amazi tunywa amazi icyumweru cyose kirashira nta kindi cyifuzo turimo gushima Imana muvuge ngo amina muvuge ngo amina mbese amazina yacu yaranditswe muri icyo gitabo mbega amazina yacu yaranditswe muri icyo gitabo araho noba nari nigeze kugucumuraho ndasaba imbabazi yewe mana ndasaba imbabazi unyandike izina ryanje muri icyo gitabo cy'ubugingo mbese amazina yacu yaranditswe muri icyo gitabo mbese amazina yacu yaranditswe muri icyo gitabo araho noba nari nigeze kugucumuraho ndasaba imbabazi mana yewe mana ndasaba imbabazi unyandike izina ryanje muri icyo gitabo cy'ubugingo haleluya muvuge ngo amina ariko kuva icyo gihe sinanyugwa mbwira Yesu ngo nturanyireka wamvugishije nabyemeye ariko ndashaka kukubona tuzohura ahantu mu gakomero akomero usaba abana barohe bakumva tuzohura ahantu mu gashamba ngo usuhuze tuzohura ahantu mu gashamba ngo usuhuze mbigira icyifuzo uvuge ngo amen undi munsi Yesu akora akantu ndamubwira ngo ubwo ukoze aka mbaye ndetse ariko sindaheba asifiwe asifiwe atukuzwe asifiwe iryo joro ntabwo nari nasenze cyane ndasenga ngo ngeze nka saa munani udutotsi turantwara inzu nari twari turimo yama yaka umuco yose ni mu giturage nta tara nta mashanyarazi inzu yose yamiwe umuco muvuge ngo amina ijwi rivugira mu gisenge cya ya nzu rirambwira ngo Jacques ndakwiyeretse muvuge ngo amina twitera hejuru umuco uraka umara nk'iminota nka cumi habona nk'uko iri tara rimeze ndamubwira ngo nuko mbaye ngumanyako ariko sindashigwa ejo bundi nabwiye aba basore ndababwira ngo ayo masengesho kandi yagarutse ayo masengesho yagarutse ngiye kongera gusenga amen asubira akora akandi ka muvuge ngo amina mwongere amina haleluya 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 ubu narayatangiye Yesu nabikora kubera ko ubuhamya nibwo bwa mbere mbutanze hano mu ruhame rw'abantu nageza mbubwira abantu bake bake
Yesu nakora ikintu zoza gutanga ubuhamya hano. Imirimo yawe mana gose irahebuje idukora zose mwami zose birahebuje nico kidutera mana guhora tukuririmba tuvuge nico kidutera mana guhora tukuririmba tuvuge nico kidutera mana ayo tuvuge imirimo tukayandikisha amandika kazima abandi bagatangira kuyasobanura ico gihe nta mpapuro nta makaye tukandika ku gikuta ugatora ikaramu ziko ryaka ukandika ukandika rikazima ugafata ibya kabiri ukandika rikazima kandi ntushe muvuge ngo amina asifiwe asifiwe atukuzwe imirimo y'imana imbaraga z'imana muvuge ngo amina ziba zigaragarira mu muntu wizeye mushumba yabivuze muvuge ngo amina imana iyo ibonye ugeze ku rwego rwo kwizera nico gizi gukoresha ibintu bikomeye nta muntu imana yakoresha atazayizera ntibishoboka muvuge ngo amina mwongere amina haleluya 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asifiwe, asifiwe. Hallelujah. Munsi umwe twasengeye mu Isilamu yasaza hariya Kimisagara. Tukubitana nawe mu gatondo tuvuye mu buzamu. Nakoze ubuzamu. Nakoze ubuzamu none nsigaye ndarira Yesu Imana irakomeye none duhura nabo muri karitsiye barimo biruka tugira ngo none ni umujura barimo birukana mufashe numva afite imbaraga kandi numva arimo aravuga amagambo atari ku murongo twari kumwe n'umupasiteri witwa Sharira aba ku gisozi w'isoko ibohora ndamubwira ngo uyu muntu yasaze cyagihe tumufashe abarimo bamwirukana barahageze baratubwira ngo yasaze amaze icumweru ari umusazi atarya atanywa none mudufashe araducitse tumusubize mu rugo aho twari turi mbwira Sharira ngo uyu munsi abayisilamu barabona imana muvuge ngo amen imirimo y'imana irakomeye asifiwe noneho muri wa mwanya ngo tumufate ashaka kutunanira namwe ntibazure ke mutere hariho nka zitatu zibanze zimumara imbaraga ku musozi muri karitsiye muvuge ngo amine ndazimutera zitatu nziza haleluya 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 amen ya mayicara ndamubwira nti kare kose se turamujyana no mu rugo aho iwabo ngo dushike turababwira ngo uyu munsi murabona Yesu apana imana uwo munsi ntitwavuze imana murabona Yesu
waba isilamu mwe murabona Yesu ndangije nda mvugana n'aba diamond mwavuye baba diamond mwavuye bavuga sheho umwe ntavuze byagenze gutama kuri yose ngo barangize kuyashira ku murongo ndabwira ngo ni musoke umwe kundi ati naje ndagiye hari una wasigaye soka aragenda warangize amasaba ibiryo aho hari pakezi ibiri z'imigati barayizana atangira kujya nkazambwira shari nti uyu musaza yari amara imigati kandi natwe twari dushonje tuvira natwe twari tuvuye ku buzamu dushonje turye kuri iyi migati baba isilamu babona yesu muvuge ngo amen asifiwe mirimo y'imana kandi njyewe iyo nshaka kugaragaza imbaraga z'imana neza nzangenda ahantu bidashoboka ngo buce ndasambura n'undi mudamu nawe w'umuyisilamu kazi umugabo we yari umwarabu akuyemo inda zine ngo ndangize ndamubwira ngo iyi nda utwite uzayibyara mukarekera nta kibazo ni mukayigize nta haleluya icyo gihe kandi twari kumwe na bitaho buriya bitaho ni inshuti yanjye twakoranye ibintu bikomeye ndamubwira ngo uyu muyisilamu kazi tugiye kumusengera abone yesu ndamubwira ngo ufate nimero zacu nubona iyi nduta y'ibyaye uzoduhamagare polisi zidufunge inda yari ifite amezi atandatu andi atatu ugende uyategereze ibyo abaganga bakubwira ubyubahiriza cyangwa ubireke imana yatubwiye ngo uwo mwana uzomubyara aratubwira ngo uyu mwana navuka yesu wanyu nzomusenga mu ibanga nibwo yatubwiye ati umugabo wanjye ni umwarabu sinovuga yesu ngo mbeho ariko nawe uzajya ku kazi nanjye uzaza mfukama mvuge yesu ninjya mu musigiti mfukamye nzoba mfukamiye yesu yesu azambabarire gupfukama mu musigiti nkavuga yesu ndamubwira ngo ikintu kimwe gusa tuzakora nyuma y'ukwezi uzuza tugusengere nyuma y'ukwezi uze tugusengere twari twamurangiwe n'undi mudamu ngo ni tarasisiya yari inshuti ye turamubwira ngo uzuza kwa tarasisiya ariho tugusengere ko ntitwoze iwanyu uwo mwarabu yotumerera nabi turamusengera ukwezi kurashira kundi goshire araza kwa nyuma araza atubwira tubwe amezi ageze icyenda naje ko ndabyizera byose nshobora kubyara turamubwira ngo habe no kubagwa ntuzabagwa amen indi zami gutungura ukeneye ugera kwa muganga bakiha bategura ibyuma byo kukubaga wamubyara kuko izo nshuro zose bamukuramo abana baramubaga mani ikora imirimo ikomeye asifiwe atukuzwe haleluya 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 amen indangwe imufate ahita mpamagara ati ndiramfashe bw'umusenge ngiye kwa muganga yageze kwa muganga dogiteri akirimo ategura ibyo kumubaga aba arabyaye byari umwana w'umuhungu nshogeyeho nagiye mu rugo yambwiye ko umugabo we ari mu rugendo rw'akazi ntaza ushike dushima imana arambwira ngo aha niho nza mfukama mbwira yesu yampaye umwana muvuge ngo amen
imbaraga z'Imana asifiwe asifiwe zirahari n'ubu zirakora n'ubu zirahari zirakora kandi iyo mana yacu ntihinduka imana yacu ko yari iri kera n'uyu munsi nikwiri kandi niko izahora n'uyizera uri bubona imbaraga z'Imana muvuge ngo amen niwizera gusa uri butahane igitangaza cyawe amen reka mbabwire mabanga nk'atatu y'uburyo Imana izayigaragaza nitumara tuze gusenga asifiwe asifiwe ibanga rya mbere niba ushaka kubona Imana uzayishake wenyine amen amen ntukayishake muri rusange Imana ngaha mu gitaramo yogaragara mu materaniro yogaragara mu masengesho runaka yogaragara ariko ahandi Imana izigaragarira mu buryo bukomeye ni ukuyishaka wenyine muvuge ngo amen nushaka Imana wenyine muvuge ngo amina izakwiyereka Imana izikenera ngo uyishake wenyine kuko uri umwihariko wayo ntabwo uri fotokopi nta n'undi muhuye nta n'undi musa nta n'undi muhwanye kubera ko Imana yakuremye uri umwihariko wayo iragushaka wenyine ngo ikwiyereke muvuge ngo amina we asifiwe asifiwe Imana ntirobanura ku butoni ntigendera barebana n'abagufi gusa uwo ari we wese Petero yaravuze ngo mu mahanga yose ubaha Imana akayikiranukira iramwemera kandi iyo yakwemeye izikwiyereka nkoresha amagambo ntugatunga Imana ya Pastor Jacques ntugatunga Imana ya Pastor Isaac ntugatunga Imana ya mushumba mukuru uzatunga Imana wiboneye muvuge ngo amina amen muri buka Petero na Yohana barabwira ngo bareke kuvuga Yesu baravuga ngo twiboneye yego intoki zacu zikamukora asifiwe asifiwe ngo twiboneye tukabana nawe tugasangira nawe tukagendana nawe ntidushobora kureka kumuvuga haleluya iyo wabonye Yesu waramwiboneye wenyine ntushobora kumurekura kandi buri gihe ryabanga ryo kubonana nawe aho mwahuriye Yesu icyo ni cya kabiri muvuga ngo amen aza yongera akagaruka akakwiyereka ntabwo Yesu ashobora kukwiyereka inshuro imwe muvuge ngo amen Yesu ntashobora kukwiyereka inshuro imwe aza ariko inshuro imwe zibiri zitatu akageza ku nshuro nyinshi kubera ko afashe umwanya wo kumushaka wenyine nawe aza akomeza kukwiyereka asifiwe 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 ibanga rya gatatu iyo Yesu amaze kubona utangiye gukomera aza asa n'uwagiye ntakwiyereke nk'uko wari usanzwe ubimenyereye agasa n'uwakuretse ugakarakaba ugashakisha ugashakisha icyo gihe satani nawe agacomekamo kugira ngo akwihebesha kwereke ko Yesu wabonye ntawuhari amen ibanga rero rikomeye iyo ubona Yesu ntawuhabona ntawurimo wumva uri mu kirere cy'ubutayu ntacyo urimo wumva asifiwe nibwo Yesu aba ahari ako nimukumve gira dusenge muvuge ngo amina we igihe mu bitekerezo byawe no mu bwenge bwawe no mu marangamutima yawe
urimo wumva utari kumwe n'Imana nico gihe ibihari Amen Yobu ari mu bantu bahuye n'intambara zikomeye ngo agere igihe ashaka Imana ayishakira iburyo arayibura ayishakira ibumoso arayibura ajya imbere arayibura abaza ngo ni kuzimu akazaro akabaza ni kuzimu ngo mwebwe iyi kuzimu nta Mana mwigeze mubona Amen Amen ageze igihe avuma umunsi yavutseho yifuza urupfu ararubura ariko umunsi umwe Imana iramwiyereka Amen Amen yaravuze ati niyo nyibona ngo tuburane ijambo rikomeye ngo Imana yamubwiye ngo yaramubwiye ngo ni ukwisubiraho ni ukora ikintu kimwe gusa ngo ni ukwisubiza umwuka wanjye mu yandi magambo yishubije umwuka wa Yesu akavuga se biba birangiye hatari ko twoborana nawe se imutera ibibazo aburana kimwe asubiza aravuga ngo nahoraga kumvisa amatwi none ngize gute ndakubonye Amen iyo rero umaze gukomera mu kugendana n'Imana iyo umaze gukomera mu kugendana n'Imana izi kureka rimwe na rimwe Imana igisa nkaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo masabanya ko bana batizera bagatera umusaraba umugongo witinya yewe mwana w'umuntu Imana ntigitererana bayo itagiyo bigeze ku mukristo imutera ukomeza urugendo mu mateka y'itorero nasomye inkuru z'umudamu umwe ngo bafashe umugabo we ngo bamufungire ahantu adashobora kwinyagambura bashize uducumu hasi no hejuru yegamira ni mu ducumu yajya imbere ni mu ducumu ahagaze ni mu ducumu umunsi umwe ngo umugore agiye kumusura ngo aramubwira ati ahantu numva ngeze ngiye kuyakana Yesu bankura ngo wa mugore aramubwira ngo aho kuzitwa umupfakazi w'umugabo wihakanye Yesu ngo ni ubu umupfakazi w'umugabo wemeye Yesu ngo aramubwira ngo shinyiriza wihangane none afite umugambi byenda kukwica ejo aho n'ubundi urakana barakwica barabona ko utabivugishije ukuri bari bugukuraryo asitangira ukamuvuga none rero ushinyirize nzitwa umupfakazi w'umugabo wasize Yesu kuruta kwitwa umupfakazi uwihakanye Yesu ijambo rya kabiri ngo aramubwira ngo ariko uzogaruka muri uru rugo wihakanye Yesu ukuzabukira umugabo muri urugo baramubwira ngo iryo jambo mbwiye ngo rishubijemo imbaraga ngo reka shinyirize ntegereze ndashaka banyica amen igitondo cyakurikiyeho baramurangiza wa mudamu ngo ashime Imana aravuga ngo ndagushimira Imana kuko mbaye umupfakazi w'umugabo wahamije Yesu bakamwica igihe ubona ntibirimo biza igihe urimo ubona Imana itarimo ikora imirimo igihe urimo ubona bitaha bigenda neza haleluya Yesu aragira ngo arebe gukomeza guhagarara arebe gukomeza gushinyiriza arebe gutegereza gutabaga kuza guhita kuza amen amen kandi ibyo kuba ari ukugira ngo kwizera kwawe kugire gute gukomera Amen. Bambwira kuza kubwiriza hano. Natekereje ibintu bibiri ari byo tugiye kurangirizaho. Ndasaba abantu batatu. Bafite ikintu gikomeye Imana yabakoreye. Baze mbahe iminota itanu itanu.
bavuga ibyo bintu abantu batatu umuntu zikindi imana yamukoreye kidasanzwe amen aza kidusangize mu minota 5 baza ari batatu yego amen murabizi mwese byo bamwe abenshi barabizi muri mwego imana yanyuze kanseri kandi inyuze ari yonyine ibimbwiye marene biri marene wacu nahaguruka mu murere uyu nguyu marene yansanze kwa muganga Faisal bambwiye ko ndi bupfe mu masaha 48 ntari buyarenze nta kintu bankoreraga barambwira ngo nta kindi ni ugutegereza urupfu ari mu bantu bahansanze turahava njya kwivuriza i Nairobi ngeze i Nairobi abaganga bambwira ko nta kindi bankorera ari ugutegereza ngasubira iwacu mu Rwanda nkajya gupfa aleluya muri iryo joro bamaze kubimbwira gutyo haza umuganga aravangura kamubaye napfa pfe nzaba nagerageje arambaga amen amen muri iryo joro imana irangenderera yego iraza mbona ndi mu murwa munini cyane munini cyane uwo murwa ngiye kubona mbona haje amafarasi n'abantu baraza arawusenyagura asigaramo akazu kamwe kongera kamwe muri uwo murwa munini cyane utakibona noneho nihisha muri ka kazu munsi kari gasigaye arimo konyine muri wa murwa ngiye kuva numva umuntu anturutse mu bitugu inyuma arambwira ngo humura ntacyo uzaba haleluya Amen. Arangije ndamushakisha wa muntu ndamubura nanjye kumubura numva ngize ihumure ry'uko ngiye gukira amen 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 haleluya haleluya hashize iminsi ibiri wa muntu aragera araza maze kugera hano mu Rwanda nari meze nk'umuntu nyine upfuye abantu rya famiye niyo yari incumbikiye niyo nihaguruke tuhe amashyi uyu mudamu wanjye mvuriya nahaguruke nawe hariya nabyibutsa nyine ariko ni birebire cyane madamu yakoreraga mu ntara kure noneho sinabashaka gusigara mu nzu njyenyine uyu muryango urantwara wa madamu n'umugabo wiwe barantwara ndi iwabo kugira ngo bajye babasha kunyitaho haleluya amen noneho muri iryo joro wa muntu arongera aragaruka hari saa cyenda z'ijoro n'iminota 6 ntabwo nabyibagiwe kuzagira mpfuye arongera araza aramfata amfata ukuboko arambwira ngo tuza kuganira neza arambyutse ndamureba ariko sinamubonaga mu maso yari yambaye imyenda yera arambwira ngo byuka tuganire urakize haleluya amen amfata ukuboko gutya arambwira ngo tugende nahamagaye ba ambasaderi b'u Rwanda bose aho bari mu bihugu byose byo ku isi arabazana nyicarazanye nabo hamwe haleluya haleluya arangije kuyicarazanya hamwe nabo arambwira ngo arababwira ngo mwamubonye Desire yego mwamubonye ngo mugende mujye ku isi yose musubire aho mwaturutse mu bihugu mubabwire ko Desire iki ari muzima amen haleluya umu ambasaderi namenye ni mujamari waturutse mu Burusiya yakira ambasaderi ni we nyine namenye ubu ni minisita w'ibidukikije hari simbizi arangije bose bagira batya baragenda umugende musubire mu rugo muvuge ngo ni muzima amen amen reka mbabwire ikintu kimwe cyankijije ni ukwizera yego haleluya mu bitaro i Nairobi abaganga baraje barambwira ngo nta kindi twagukorera twasanze ufite kanseri iri ku rwego rurenze nta kintu na kimwe tugiye kugukorera usibye kugufata tukakuvura ibisebe warangiza ugasubira iwanyu mu Rwanda ukazajya kugwayo ugifite akabaraga ko kugerayo ibyo mbabwira ni ukuri kose kuko nari ndi kubwira mukuru wanjye n'umupasiteri bambwiye turi kumwe nawe baratwinjiza mu cyumba
bamuzanye mu cyumba hantu hari indyaga baraturaho mwe no tukubwira amakuru ya murumuna wawe amen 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 haleluya haleluya babaje kwimbira gutyo babaganga bari batatu barabaga babiri n'umugore umwe bari muti mu yari yambaza bari bambaza ari abaganga icumi abo batatu bari barimo baraza barambwira ngo nta kindi twagukora usibye kujya kugura iwanyu mu Rwanda ndangije nababwira nti nayo makuru muje kumbwira ndababwira nti ngaho nimugende noneho ngira aho ngaho ndababwira nti ibyo muvuze ntabwo ari byo bizahinduka haleluya ibyo muvuze ni ukubesha bizahinduka mubireba n'amaso yacu barangije barambwira nawe ngo ibyo se urabivuga nkawe wowe uri umuganga barangije barambwira ngo nibidahinduka nawe ujye utekereze ukuntu ugiye kubana n'urupfu rugiye kukwica ndaje nababwira nti mugende ntabwo bizigera bibaho bizahinduka mwese mubireba n'amaso yacu nayo yabwiye ndi kumwe na Pastor Jacques barangije barandeba barigendera ndamufata ukuboko kuko nahisemo nacitse intege nawe ntumure ibyo bavuze ni ibibeshyo ntabwo bizabaho amen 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 nuko byagenze Imana irahageze haleluya amen haleluya amen rero icyo kiro cy'ukwizera nicyo cyatumye ngira babwiye ubuhamya bwatwara iminsi ibiri ndimo mbivuga kuko ni inzira ndende cyane ariko ndabivuze mu minota itanu wampaye amen ikintu cyangije rero burya hari ikintu kiba kikubaho kikakubera kugira ngo nyine kibe ubuhamya buzafasha abandi bantu kuko ari ku mbaraga zanjye amen ni imirimo ya yindi batubwiye ejo bundi ya yindi nawe wakomojeho gatoya haleluya amen ntabwo ari imirimo kuko si njyewe ujya ukora imirimo irengeje y'abandi nta myiza ngira irengeje y'abandi ariko narakoze ikintu kimwe cyonyine imana ikinyimukiraho iki imirimo ya mirimo batubwiye ejo bundi pasiteri batubwije ejo bundi imirimo mujye mu Rwanda no kugira ngo mugerageze gukora imirimo myiza ujye ugerageza mu buzima ukiriho imana igutije ugire ikintu ukoze kigira abandi akamaro kikubabaza kigira abandi akamaro nawe nagikoze rwose nacyo imana yambwiye murabona yo muzuru byawe bituma byabaye hano pasiteri nyongeze n'iminota ibiri yego murabona yo muzuru niyo mbona agace kabo atangaza atamureba hari abantu bagira hano ngo narakavukanye none ntabwo arakavukanye apfa atarakurubye urupfu ntaraguye mbere y'uko bajya amen hari asashwa n'ubu byabereye bityo aha ngaha hari haracitse kubera amasoko bagenda bashyira ajya mu mutwe amen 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 na amasoko bashyizemo hano arahaca kubera bafungaga amaraso n'amapfuka mu mutwe umutwe wakuvagaho amaraso akuzura ibasa ibasa yarasashwe n'undi yabera bategereje umunota umwe gusa kugira ngo umutwe birangire barimo bareba gusa kugira ngo bategereze umunota umwe ariko umutima urangira ngo ntacyo uzaba amen amen aha ngaha uzanye n'intambara ni sonde yanjye ntacyo ntabwo ari umusore ntarabukanye iyi ni sonde bashyiragamo sonde ifunga aya maraso yavagamo kuko ibasa iyo ari umusoro akaba akayita ikuzura ikarayi ikuzura ibasa birasona n'ufite n'ibinyamwuga ibinyamwuga by'imikara nibyo byabagaragaye isoko ni umuzungu wayishyizemo akajya yifunga noneho kuko igihe isi yahamaze irahaca akabona niyo tugenda cyose ni abazungu amen akigera neza rero ryo mu bitaro ndabwira imana ngo wowe wambwira ahantu n'ubu ntacyo amen amen uzajya ubona ndetse niba ari imana ngo uyibutse n'ikindi yakoze urayibwira ngo wowe wakoze cya kintu utangiza wa munsi yawe Amen. Dokumana ndo kwa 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 kwa. Wa mwenye.
komeye twigeze gutara mu munsi umwe cyane kangiye kurangiza ntumara dusenge dutaramye imana iratubwira ngo muzafate iminsi yo gusenga ngo musengere umupfumu kuri u Rwanda ngo utuye ubutaro ngo kandi aho hantu bajya bakorera ngo imana yari yarahagambiriye kuzahubaka ibitaro ngo bizavura kanseri ngo none muzasenge musenye icyo cicaro cy'uwo mupfumu imana itubwira n'izina rye amen turangije turasenga tubaza imana gahunda tuzakora imana irayitubwira neza noneho umuntu umaza kutubwira ati uwo mupfumu arakomeye mwitonde tazahagirira ibibazo turangije turasenga Imana duhagahondira tubwira ngo mwe muzagende gusa muhagere muzahasanga utuzu turindwi tutugondana utundi tuzu twose muzadutambuke muje ku kazu ka karindwi niko muzasanga mwe umusaza witwa Rwema muzamusengere mumubwire yakire Yesu natamwakira nzamushiraho iherezo kugira ngo nkore igitangaza kuri uyu musozi dufata icyumweru turasenga turangije tujyayo narimbikuriye kuri uriya mugabo twabonye imbaraga z'abapfumu barazigira amen twageze hagati umusozi bamwe abatinya kuzamuka ariko tugezeyo tubona imbaraga z'Imana tumubwiye Yesu aratubwira ngo Yesu ngo nigeze kumwumva ngo si mwene Mariya
ngo nigeze kumva rimwe ngo bamuvuga muri katolike ngo ariko sinigeze mwitaho ngo ngiye nakomeje kubana n'Imana z'abasogokuruza turamusengera minsi mike yaragiye cyacicaro cyose cyabo kirasenyuka ubu hariho ibitaro bikomeye murabizi iyo mana yakoze ibyo muvuge ngo amen iracari ya mana iracakora n'uyu munsi irakora ibintu bikomeye Hallelujah! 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 Reka mbasabe muve hasi gira dusenge.